nibwo ibintu byatangiye bikomera bihinduka ariko cyane cyane bifu yaje kubukwe bwa maji nibwo ibintu wabonye ko bihinduye isura none se ubukwe bwa maji bwazanye bifu gute kandi amaji dukoretse kuri kigana tubwira ko na Bruce Melody yari arimo kandi yaririmbye muri reception se ubukwe se nkubaza akabaza ufite inshuti uzi gukora ubukwe mu gitondo urumva ha handi abasore babambaye none se ba yemirene ntibari bamwambari ba dani none ntiyari amwambari ese nizo nshuti ze cyane yari afite question mark buri wese kugira ngo aramuke hari participation nshobora kugira cyangwa n'undi mugenzi w'undi kugira ngo aramukunda ari buyigire kuvuga ngo byari hahandi buri wese yaganiraga na mugenzi we uzi ngo yabyutse gute ese nava hano arajya hehe cyangwa nyuma yaho biragenda gute ikiruta byose nuko abatipe ni inshuti zikomeye bo baraparikaga bamara guparika bakampamagara ugeze he ababwira ngeza hanaha ningera mu rugo nda deposit tuntu mfite nitera utuzi ndahita mbasanga kuri office atubwo turahava tuhita tumanuka aho ngaho turaza kuhagaruka ndashaka udusubize inyuma ho gatoya gatoya utubwire wasanze bari kumwe warabasanganye cyangwa se umwe muri bo yaza gusangana n'undi muri bo oya narabasanganye uwo ngo wabaye inshuti zabo nabaye inshuti mbasanga ari babiri watubwireho ukuntu wenda mwabaye inshuti rya gata nini kurya ni kurya gatano hari ari alimentation hasi uriya muhanda ujya nko ku murindi n'uri uzamuka hari alimentation haba bakunda guhagarara abaha amamodoka menshi atora utuntu usa nk'ujya indera aha uri opposite wawe ira alimentation opposite yawe habaga inkoko zabaga bakataka su tuboko udukini duke twenda tudugo tufata twose tugudukira mu twa envelope ari nakandi kantu twatoraga ku murindi ko kunywa ako ngako nacyo ako tukagafata tukazamuka none tukicara muri office muri office ikintu cyaberagamo cyari kimwe nikubwizanya ukuri reka twongere tugwikaze uri kureba X large twizera kumeze neza cyane gahunda zitandukanye nazo uri kugenda zikora fresh kabisa gatanu kuri gatanu nkuko bisanzwe ni episode uyu munsi rero ni extraordinary tukaba turi kumwe n'umwari imbere ya camera za X large akaba yitwa Claire niryo zina tuzi kugeza kuri uno munota Claire mushobora kuba ku bantu bamenyereye cyane cyane ibintu byinshi bitandukanye bijyanye no kuba batembera cyane cyane iyo amakampani afite ibikorwa byinshi cyangwa se yari ibintu runaka ubwo ndashaka kuvuga ku bintu bijyanye na MCing mu gihugu ni umu MC kazi ubwo rero kugira ngo bizemo na agenda ni umu MC w'umwari hano mu Rwanda hanyuma tukaba twamutumiye ushobora kuba wenda utajya mubona mu makamera cyane kuri izi mbuga ariko afite impamvu yaje hano kandi impamvu nziza ku bantu bakurikirana social media ku bantu bakurikirana entertainment cyangwa se muzika nyarwanda muri rusange Claire yaduhamagaye atubwira byinshi bitandukanye bijyanye n'umubano wa Ama G The Black na Bruce Melody kuko arabazi since day one rumva arabazi handa kubwira ati njewe ndabazi from zero kuzamuka araduhamagara atubwira ati maze iminsi mbona bimaze hafi imyaka ingahe buri munsi iyo saga ujya kubona ukabona iri ku escalating bitangazamakuru sometimes kabona meze gutya noneho ejo bundi byafashe indi ntera aho yabonye Ama G The Black arira nk'umwana aravuga ati nabo bikunda araduhamagara aravuga ati reka mbashake then ngira ikintu mvuga kuko iyo bigenze kuriya kuri comments abantu baza batuka Ama G abandi bakaza batuka Bruce Melody atereka nze mbashire mbaho kuri runaka then uko kuri guse nkaho noneho kuzajya gutuma namwe mukora analyse zanyu Claire mwakiriye kuri X Large nizera kumeze neza cyane murakoze cyane narimbaze yo kora gukanduka ka introduction ugatoya ubujyanye n'ubu MC tugireho gatoya ubwo nzimaze imyaka ingahe uri mu MC kuva mu 2010 nibwo natangiye cyane kuko nibwo natangiye muri company ya Movit urwa Rwanda rwakoraga ibintu by'amazi ngo maze imyaka hafi 10 nanone hafi 10 maze imyaka 10 ndumwemse ari ubikora nk'umwuga cyangwa ufite akandi kazi niko ari passion tu
mbikora nk'umwuga kandi ntunze yego ubangura bikora bikaba ari byo bigutunga ukeshe kenshi wenda umuntu ushobora uyo hano mu Rwanda urabizi uvuze ngo uri MC abantu bahita bumva guma guma ni yarya na East African na East African party abantu rero baziko kuvuga ngo MC no kuba mu bukwe muri bya birori bikomeye cyangwa se muri ibyo bitaramo bikaze burya ni kigajya cyahiye ukantumira ukambwira uti kubita abantu promotion cyangwa ubwira ikintu kiraha upfa kuri mu mafaranga nge ndaza urazo ugahita kuvuga ngo ngewe ikintu ndeba cyane nirinze ikigali kuko biriya bintu byo kuvuga ngo zagumaguma ngo za East African party ni ibintu biba rimwe mu mwaka mwese nzarya rimwe mu mwaka ntago bishoboka ese bagwa niba bakwishyura miliyoni 1.5 nazo nta kintu zamara kuko ikintu baguherera rimwe bitewe n'amabezwe umuntu abafite hari igihe yakoresha ahubwo akahita arangira ahubwo ngewe ninjiye cyane mu bintu bijyanye na promotion zo mu cyaro ha handi ngenda nkigisha umuntu ikintu atazi atigeze abona umuturage akaza yari yishorereye ihene akayikuramo ibihumbi 10 nkamwumvisha uburyo ari bugure telefone n'urugero y'ibihumbi 5 kandi ntabwo uri reka nkubwire nubwo wenda uri kubivuga gutyo ntabwo ubu uri kumutera injuga uri kumubwiza ukuri abayikeneye nayo ukuri ukuntu biba bimeze hari abantu twaraje cyane tuguma mu mujyi kandi natwe dufite aho twavuye kandi twavuye kugira ngo tugere aha ngaha hari benshi bagiye babigira mu ruhare kugira ngo usobanukirwe bakubwire ikigari ugende umenye twatuntu nibyo rero tugenda tukagera hariya nabo bakeneye iterambere kandi bafite n'amafaranga uragurisha ni kuvuga ngo mu kire turako bafite promotion y'amatelefoni yiwe akavuga ati umuntu uri buje kuyangurishiriza nuyo akicara hariya akakira amafaranga uretse no kuvuga telefone cyane cyane turi gucuruza umuyaga umubwira uburyo azahamagara umwana w'ikigari yashyizemo ijana sazarishyira muki irasaba ko agomba kugira iyo telefone nawe igihe cyari cyo cyose akaba yabasha kugira agasimukad exacto agasimukad nuko ngo so nuko ngo ufite experience y'imyaka hafi 10 muri MC cyane all right urumva ko ari cyo kibuga kiwe turi muri entertainment Claire ndashaka kutubwira ho gato uyu muntu ukureba kino kiganiro tugende kuri introduction ari maze gukora duwe background yawe ugatoya na yawe hagati yaho na Bruce Melodie Ama G Ibyabo ukuntu muziranye kugira ngo byibura noneho ugiye ku murongo gatoya bitewe nibyo nari maze kubwira abantu aba batipe rero ni inshuti zanjye ariko buri wese mfite uko mutwara bitewe n'uburyo muzi buryo ubanye n'abantu amprisi ngende umukobwa abo n'abahungu nzi imico yabo nzi uko bitwara nzi ibyo banga nzi ibyo bakunda twatangiye kugendana cyane nyaka ndi kuyikurura gusa ndababwira ngo ni cyagihe byari bitaremera buri wese kugira ngo aramuke hari participation nshobora kugira cyangwa n'undi mugenzi wundi kugira ngo aramukunda ari buyigire kuvuga ngo byari hahandi buri wese yaganiraga na mugenzi we uzi ngo yabyutse gute ese nava hano arajya hehe cyangwa nyuma yaho biragenda gute ikiruta byose nuko abatipe ni inshuti zikomeye kuva mu bwana batangiye ari abantu bagenderana ni ukuvuga ngo umwe wamusangaga mu ikosa n'undi yabagaririmo nje rero naje kuba inshuti z'izabo nk'igihe runaka wenda ubwo turahita dusubira inyuma ni mu gihe yaba Bruce Melodie yaba Ama G Ibyabo mu gihe batari bazwi icyo gihe ariko urabazi bajya muri studio ndabazi mu icyo gihe umwe Ama G ari mu ruhinja Melodie ari muri Nimbari indorerwamo nimbari inkovu fata indorerwamo maze wire niba yaraje ariko wasangariye vuba oya iyo ngiyo oya kuko buriya hari ikintu mukora hari igihe umuhanzi ajya muri studio aririmba indirimbo ariko igihe isohokeye bitewe na za procedure zose ugasanga biragize mu by'ukuri ni inshuti zanjye umwe yarahamagara ati harabura iki n'undi nkamenya ngo harabura iki bigeza kuri ya time nabaga nagiye mu ntara mu kugaruka naza gaferi nyifatira Kanombe kandi nari ntuye mu Gatenga ubwo yifatiraga kwande ni ukuvuga ngo ubundi ofisi yacu yari imbere y'iwawa Melodie so n'uwo ngo mwari mufite ofisi duhuriremo ofisi rero ni ahantu
twari dufite amajera afite imodoka muri icyo gihe arakamodoka yigeza kugira abantu barakaze karakamodoka ariko twitaga office cyangwa ahantu hukuri twahitaga ahantu hukuri mu kuvuga ngo twajyaga iwabo wa Bruce Melody harya imbere yabo hari ikibanza tugaparika neza ku gipangu neza imodoka twifungura imiryango ariko mbere yuko tuhagera twabanzaga gupanga turarya iki turanywa iki ese amasaha turi bumare tufite ikintu kiri butwokipe ni ukuvuga ngo icyo gihe bari bazwi bari bazwi ariko ari hahantu wanaparika ahantu nimamenye ngo ninde urabona nk'ubu ntabwo yaparika ngo n'umuri kutaza biruka icyo gihe byari byo kwishakira icyo gihe byari byahindi byo kwishakira ubwo nafunguraga imiryango y'imodoka ubwo ndabyumva n'indiri mu mukazi yiyumvira uretse nabyo natwe twumvaga iz'abandi ari igihe twanyuzagamo akabandi ukagabyina bakamishi ndabyibuka ubwo mvuzemo akamishi bita nibuka ko hari gena kamishi yagiye harya kamishi yagiye muri yagiye muri America muri 2000 na kangahe ntago imyaka iragenda ducyanga iriruka imyaka ni ikibazo nuko uvuga ngo mwico gihe twaricaraga tukumva n'indirimbo z'abandi akurumva ni bigiye cyaba kamishi yego ni gihe cyaba kamishi igihe cyaba rafiki igihe cyaba umwe aririmbye igikara igikara si cyo sapa mico nuze Micho Dr Claude Dr Claude urumva ni mwico gihe cyabantuze cyaba bakobwa ba Miss Jojo nicyo gihe twari turimo urumva cyari igihe abantu bari bataramenya ese ubundi umuziki uzamfasha iki cyangwa uzangeza kuki ari ugushaka hit ari ugushakira kavuga teka rye hit nubundi kuvuga ngo twarazaga tugaparika imodoka bo baraparikaga bamara guparika bakampamagara ugeze ababwira ngeza hanaha ningera mu rugo nda deposit tuntu mfite nitera utuzi ndahita mbasanga kuri office atubwo turahava tuhita tumanuka aho ngaho turaza kuhagaruka ndashaka udusubize inyuma ho gatoya gatoya utubwire wasanze bari kumwe warabasanganye cyangwa se umwe muri bo yaza gusangana n'undi muri bo oya narabasanganye uvuga ngo wabaye inshuti zabo nabaye inshuti mbasanga ari babiri watubwireho ukuntu wenda mwabaye inshuti ubucuti bwanjye nabo bwatangiye mu gitaramo twigeze guhuriramo basangana ingemsi basanze ari ngemsi ari ukuntu umuhanzi yinjira kuri stage yakwinjira kuri stage akumva n'umuntu umuhamagaye akumva nta mbaraga birimo akabona ntabwo yapampinze neza abantu urumva akumva ntabwo yamutwikiye ku buryo yinjira exactly noneho njyewe narabapampingiye ndabapapingira barangije umwe arazamuka azamutse arambwira ati wow MC uruwahehe bimeze bite ndamubwira ndi umwana wa hano gutya gutya ubwo icyo gitaramo cyari kiye tumva uburemere cyari gifite icyo gitaramo cyari cya tigo kubera kuzenguruka kujagarara mu makampani kugira ngo ariko cyari muri Kigali mu ntara cyari mu ntara kuko mu ntara umuhanzi iyo yahageraga yafataga ya mafaranga yihusa kubitira icyarimwe kandi afite n'abafana bamwishimiye urazi kimwe n'i Kigali karimbuke karacuranze kuri radiyo urumva na maradiyo ya ikindi kintu cyatumye nanone tuzamura undi mubano hari ama expo yigeze kubera igisagara yari arimo kampani nyinshi mwizo kampani umwe wasangaga Melodie bamutumiye muri kampani imwe na Maji bamutumiye mu yindi ariko icyo gihe bari batangiye gufata utuzina twari turi murega erega no muri kirya gihe byonyine kumva ngo uruhinja urarira umuntu wese none wa amprisi mu cyaro yari afite akazina yari indirimbo banakoze bari kumwe bayita ngongongo tujye kwishura imbari tujye gusura mu ishuri turi kwishuri turi kwishuri iyo ngiyo arangije barahambwira bati turabona bivuga urababwira ati uze muri office tugaruke muri office sasa yes muri office na deposa mbagezeho bati turi bugira inyota ntaribe turarya ntaribe hari ahantu hepfo umanutse niba ari kurya gata kurya gatanu hari ahantu hari akarimantasiyo hasi uriya muhanda ujya nko ku murindi n'uriya uzamuka hari alimantasiyo haba bakunda guhagarara amamodoka menshi atora utuntu usa nk'ujya indera aha uri opositi wawe iraye alimantasiyo opositi yawe habaga inkoko zabaga bakatakasa utuboko udukini twese tugatufata twose tugadushyira mu twa amverope
ari nakandi kantu twatoraga ku murindi ko kunywa ako ngako ntacyo ako tukagafata tukazamuka none tukicara muri office muri office ikintu cyaberagamo cyari kimwe nkubwizanya ukuri ubwo office ni imodoka mwa bangu kiri none se icyo gihe ubushobozi twari dufite ntagara kubwo kujya mu kabari runaka cyangwa muri hotel ubushobozi twari dufite twari dufite imodoka nyuma iyo modoka nubwo yabagukuye abagimeza kwose sinchaka kubigarukaho ubwo turabyumva turayumva ubwo twarangiza umwana yareba gahita uvuga ngo bana muraseka iki ibyo nivya ariko yari ihari yari ihari kandi icyo gihe hari abatari bayifite urumva tukicara niba rakaririmbo bari gukompoza umwe akajya kubita nka gutya undagahuha nko mu ivide tugakora ka sound kavuga ukuntu ndakaririmba byari ibihe biryoshye byishimanye byari ibihe by'abavandimwe hahandi umwe yararaga atabonye undi twumvaga nta mahoro ariho nyuma y'ibyo ngibyo haje kugeraho n'igihe batangira kugira abasheri still ndi hariya hamwe hagira akabazo akaza kambwa ati none ndabigenzane amubwira tuza nuko ngo kubigenda ahubwo ugende uhindura gutya bikomeze gutya mbega ari bya bintu twuzuzanya nyuma yaho deje urumva namenyanye n'abasheri babo ubwo nuko ngo wowe warumeze wari umukobwa ari kumeze nga mushiki wabo cyangwa se nga musaza wabo ushobora kuba mwaranararana yari intambara twarararanye rimwe za majoro menshi twarararanye amajoro menshi hari n'igihe bwadukeragaho ariko mu modoka ni mu modoka Muri office. Ariko mw'icyo gihe urumva ntago abantu biyumvishaga buryo umukobwa mw'icyo gihe kuba ari kumwe n'abatipe babiri. Kuko mw'icyo gihe nyuma yaho twaje kongera mu mwana witwa Isam. Isam. Yes. Isam ndamwibuka. Yes. Ubwo sasa ubwo nago turagira ku yayi mahit. Ubwo uracyari mu gihe wenda tuvuge Bruce Melody atarajya muri kwarishari oya yaratarajyayo taraje kwarishari kuko ndakeka kuko icyo gena neza rishari zaho wa mbere wamujyanye mu ndege icyo gihe indege twayumvaga nk'ibihuha tuzumva ziguruka hano ruguru mutuye kanombe ubwo ntanje nazumvaga navumbye naje sibyo nuko uvuga ngo ikintu nababwira by'ukuri yaba maji yaba melody it's a good friend a family umuryango siniyumvisha uburyo rera kakanya bahora mu bintu ibi bintu bigeza aha how comes ahantu umuntu mwabanye nta namba sibyo umuntu mwabanye muterateranya iki gihe kigeze umuntu afite cyangwa tumaze none uko tuzagenda tuganira Melodie arafite. Yego. Ama G the Black arafite. Bose burumwe yariyubatse. Bose nabagabo bafite abagore. Bafite famiye bafite imiryango. Cyane. Urumva? Wari inshuti zabo ya yindi ya hafi. Yego. Barakomeza barazamuka. Bakomeza bakora amahiti, bakomeza bagira inama. Kuzana kuri ubu ngubu harimo politike nyinshi cyane. Muri byo harimo politike iyo uvuganire na Ama G nubwo wenda arira akavuga ibintu akarira ako birangira avuze ngo ni inshuti yanjye erega impamvu arira burya amarira yose ntago ari agahinda hari indi amarira y'ibyishimo cyangwa ibyo ndi kuvuga rero wenda nawe uri kuvuga ati abantu bajyama ni inshuti n'abavandimwe ariko biravugwa kujya kumva amagera avuze ati indirimbo za Bruce Melody nta kintu zafasha umwana wanjye Bruce Melody nawe yagiye hari akavuga ati uriya nago njyewe ndirimba ngo murere nago yigeze ama minerval yo kumurerera urumva cyane barangiza tukajya kumva ngo ni inshuti ariko amagera hari ugasanga mbese bikreye inuzi bagira gutya twababona bari kumwe bikaba ikibazo mbese bakabura muri ibyo ngibyo ni ryari watubwira wenda wibuka batangiye kugenda noneho bihugiraho niba wibuka indirimbo tubwira ati mu gihe cy'indirimbo iyi n'iyi cyangwa se nyuma y'uko bashatse cyangwa se nyuma y'uko aka nkufasha akantu kamwe aba basore iyo abantu bakiri abasore basharinga byinshi ariko iyo hajemo gushaka haba hazamo akandi kantu kuko burya
umugore n'umugabo hari n'igihe umuntu umugore ategye ku mugabo abagomba kubana nabo n'urugero umuntu w'umugabo wese abyumva cyangwa ugasanga condition de vie murimo mu rugo ntikwemerera kujagarara nka kwa kundi wari ujagaraye ubundi ikintu batangiye kwihugiraho ubwo Bruce Melody yarashatse abanye n'umudamu we mbega n'ubukwe bagaka ubukwe bwa maji naho ibintu byatangiriye none se wenda tusubira inyuma ari nubwo nigeze kubona titre ari nge nize kubona titre ku mbuga sinzi bavuga ngo bapfa abagore no impamvu abagore babo bose nabikanombe ese nkubwira uzi ko umugore wa maji ari mu ndirimbo ya Bruce Melody ibyo ngibyo nabyo bibivugwa uya n'ibivugwa ahubwo birahari neza ntarimo ariko ndumva atari ikibazo ntabwo ari ikibazo ahubwo ni ukuvuga ngo unacunze neza umwe muri bo yashakiye undi okay ngiye tugaruka inyuma sasa n'ubwo ngo nyuma yuko batangiye kwiyugiraho bakubakora amafamiye nibwo batangiye kwiyugira batana nibwo ibintu byatangiye bikomera bihinduka ariko cyane cyane bifu yaje kubukwe bwa maji nibwo ibintu wabonye ko bihinduye isura none se ubukwe bwa maji bwazanye bifu gute kandi amaji dukweretse kuri kigana tubwira ko na Bruce Melody yari arimo kandi yaririmbye muri reception eh se ubukwe se nkubaza akabaza ufite inshuti uzi gukora ubukwe mu gitondo urumva ha handi abasore babambaye none se bayemirene ntibari bamwambariye Dani na none nti yaramwambari ese nizo nchuti za cyane yarafite question mark nuko ibintu bitangira ako Bruce Melody yararirimbye ako nago yamwambariye none niko naho uri kuhita ubyumva umuntu nk'umuvandimwe njewe ndi kuvuga uko njewe mbibona ku site yanjye nuko mbitekereza kuko ntago wambwira ukuntu twaba turabajama kuko ndamutse nkoze igikwe igikwe cyanjye umva amaje gomba kuba ari hano miro dari hafi hari ku buryo bameke gashobora ko bantwaye nubwo nyine ntacyo nyine nta gikwe okay dusubire inyuma none urabireba ibi bintu byose biraba ukabireba ukabibona ku mbuga ibivugwa biravugwa baragezageza wenda guceceka ariko bikanga buri munsi bagahura nabyo ndakeka byanze bikunze iyo ubibonye nawe bitagushimisha nta na rimwe byigeze n'umunsi n'umwe binshimije kuko njyewe ikintu cya mbere nakoze urumva njyewe ndi victim n'ubundi side ari Melody turavugana ari amaji turavugana ariko burya kugira ngo ube inshuti y'abantu babiri bafitanye ikibazo wirinda so ubu ngubu mu buryo buri official tumenye ko ikibazo gishobora kuba gihari cyangwa kirahari ikibazo n'ubwo banagira gutya bagahura bakaganira buriya ni n'ugudufenda nkubwira kandi hari umugani bavuga ngo imbwa y'umuturanyi kurira umwana ukayigaburira amagufa nkuvuga ngo n'ubwo imbwa y'umuturanyi muturanyi yakuririye umwana ariko ejo itambiye iwawe n'ubundi amagufa irayarya wayirukana ngo yarya se n'ubundi uri buyajugunye uwo mugani ushobora kuba ukaze cyane nawe impamvu mbivuze ni iki umuturanyi tujuru n'urugero tuvuye ku buvandimwe byonyine umuturanyi afite agaciro kurusha ibindi bintu byose niyo haba harimo ikibazo kingana giti urumva ntabwo kigomba gutuma ibintu bishwanyuka habaho kurenzaho wigize uganira ko uganira na buri umwe ku giti kiwe umwe yigize kubwira ikibazo ngo icyo kibazo gihuze n'undi cyangwa buri umwe avuga ikibazo gitandukanye nahuye n'ikibazo gikomeye cyane aho nashatse gubahuza bombi birananira nkafata nkapanga umunsi nkahura na maji amaji tukaganira bikaba kuri side ye ejo nkicara na Melody none tukaba kuri side ye noneho birangira mbona burya abantu babanye ntihaburamo kakantu ko kuvuga ati aramutse ateye intambwe azanshake ateye intambwe azanshake ariko si ubundi ibyo ni ibiki urumva ariko niba umuntu atinyuka akicara imbere y'umunyamakuru akarira nuko aba babaye kandi nanone ujye utinya wa wundi utarize noneho ngo abyerekane wa wundi utiyerekanye ngo arire we noneho buriya muri we
yasohoye ikirunga cyaba kirutse. Okay, nari nkubaje ni waganiriye nabo, sinzi ni ubu ni wende ukiganira nabo. Yego. Ariko uganira na Bruce Melody ku giti kiwe kugira ngo wumve ikibazo, ukaganira na Ama G ku giti kiwe kugira ngo wumve ikibazo, usanga bahuza ikibazo nyine gishobora kuba kibaterana cyangwa umburu umwe kubwira ikindi. Mu byukuri iyo urebye nabo ubwabo ntibazi icyabateranyije. Haba harimo se umuntu ubateranya? Ikintu nababwira nshuti zanjye, ibi bintu ibi ngibi abantu n'abantu, hari igihe ushiduka umuntu akugiye mu gutwa akantu gato ukaba ari kuhagurukiraho, ukirengagiza iki? Ukirengagiza bya byiza umuntu mwanyuranyemo cyangwa iki? Kwa kwirengagiza utinda uzi kuzakumburwa ugatinda nane usanga abantu bari kugira gute bakwibagirwa. Bose ndakubaza ibibazo by'amatsiko n'undi wese yabaza wenda yeba no kuri comment. Yego. Urumva nabo rimwe wenda birabacanga nibamenye ikintu bapfa. Ariko abantu barajajinga muri public rajajinga. Ama G The Black aragendaga kuri biganiro hariya cyane cyane ubundi byatangiye kugenda biba ikibazo cyane ubwo Ama G The Black yavugaga ko indirimbo za Bruce Melody zina edikasiyo za umwana we. Bruce Melody yajya kumusubiza akavuga ati nabwo ngewe amagiza amamerevari yo kumurekura y'abamagi aho ngaho nibwo none byabaye nk'ibiturika. Urumva ku bantu bari bazi ari abavandimwe ari inshuti gutyo, ntibigeze basakuza ngo wenda ibintu birebire cyane birakomeza gutyo. Ariko noneho umuntu agasubira inyuma akibaza comments abantu bandika zo ni gute wazi dusobanura kugira ngo byibura n'uzazandika wundi azazandika ariko azi ngo wowe ubazi kwiza kuri uno munota ari ukuntu bazi. Ama G The Black na munota muzi ko kuva na kera ari umuntu wubatse afite urugo rwe aniyubakiye muri Kigali. Bruce Melody nawe nuko. Ni ukuvuga ngo bose iyo ugeze ugiye ku bintu bijyanye n'ubushobozi barafite cyane. Bruce Melody akomeza inzira y'umuziki ayishyiramo imbaraga nyinshi. Ama G The Black akomeza umuziki gakeya ariko ajya no mu zindi business. Urumva? Ni ukuvuga ngo ko bintu bijyanye n'imibereho bose bameze neza, buri wese agiye acinzira ze Ama G The Black yarize kuri ku mbuga kuriya birangira abantu bavuze ngo ni ishyari kuko Bruce Melody yateye imbere akamusiga. Abandi bari kuri ruhande rwa Ama G The Black bakavuga bati Bruce Melody ni umugome yarakize yibagirwa umuvandimwe we niyo marira afite. Aho bantu biri ndashaka kuba tubwiraho banze utubwire ku bantu bavuga ko ari ishyari ko kanaka yateye imbere akamusiga. Ku bijyanye n'ishyari buryo umuntu erega ari mu ndorerwamo abona ikintu ntago ukukibona ariko ngewe nkibona. Kandi umuntu ajajinga bitewe nuko muri we yiyumvamo cyangwa na emosiyo ze icyo zimutegeka. Kuvuga ngo Bruce Melody ni ishyari buryo umuntu ari gutera imbere hakaza undi muntu uvuga kandi kana nta yindi shusho tuhita tubona bigaragara ko ari ikibazo kiri mu ki ukuri yateye imbere uriya byanze aragira ngo utuntu tugenda tugira gutya byanze bikunze ntabwo yishimira iterambere. Yes. Ariko ikintu mwa mutatindaho nuko icyo tuzi neza cyo nabavandimwe tire kuri ako kantu Ama G The Black umbona arira uganira na Bruce Melody uganira na Ama G The Black ubona arira kuriya wenda tubwize ukuri kwawe nishari cyangwa uracyeka ko harimo agashari? Ntago ari ishyari ahubwo birababaza kuba umuntu mwaratangiranye urumva ukifuza ko mwaba muzamuka ni nka kumwe abantu b'amagare akambarirwa urugero ngo hacyane yatatse n'undi arataka kandi impamvu turi kwataka ni ukugira ngo umwe muri twe abo wa mbere kuko ari wo muri timu imwe. Ndabeshya? Ndabiza ari ukuntu bagenda ariko iyo azamutse agiye gufata iriya maya yifata rumwe turi kujyana kandi batakiye mu ki ni w'umurika nyine ugenda bakamumurika bagafotora abantu bakamumenya ariko ari abandi bamusunitse ni wibagirwe yuko yari timu ya timu noneho uretse niyo ngiyo ubwo timu iyo bahembye wa muntu wambaye iriya mayo ari amafaranga hari amafaranga bayagabana ari timu juste n'ubundi biragaruka bikaza muri ki muri timu byange bikunde Melody kuko yakomeje urugendo agakomeza karirimba kandi ni umunyimana sibyo ari na Ama G iyindi bindi yagiyemo nabyo ni impano
kandi nawe hari abo yazamuye akakanya bari kuvuga bati ni rwose nimwubahwe nimwubahwe no kuvuga ngo kuba yarageze hariya nishimwe amarira nkeka ko kuba bitaba ngombwa ngo duserebrire icyarimwe nk'abantu bagiye muri timu imwe bakarwanira hamwe byagakwiye kuba ari timu iri guserebrira hamwe amarira kuvuga ngo umuntu ararira mujye mumenya ko abantu bakontrola emosiyo zabo bitandukanye so no kuvuga ngo icyo ushatse kuvuga hano reka nyumve neza no wango ni timu yazamutse yes aragenda afata mayo ni mayo jaune hey. Afashe mayo zone hari nigere no wundi uriye batakanaga asa nkutsigaye inyuma kugira ngo arinde wa wundi wo mwitimu ye wundi uri inyuma kugira ngo baze gukomeza basunike ya ni ibintu baganiriye iki azamakantu ka karetije iyo mayo jaune mu gihe cyo kuza kuiselebrate ntago na uyambara yambara rwumwe ni kuvuga ngo icyo gihe nicyo cyabuze aho nuko kabuze ubwo uvuze ku ruhande rwa Magide Black kuba atari ishyari aho gashobora kuba rizwa nuko yishimira ko umuvandimwe yageze kure ariko batakiri bagakwiye kubyo bagakwiye kuba bari kuri abari ko ari ku Brian nawe yagakwiye kuba muri ruhande ba Brian okay tugarwe ku ruhande rwa Melody nawe uvuga ikintu abavuga ko Melody yazamutse agatumbagira akibagirwa amagi bo urabavuga wiki baramurenganya bakagombye kubenza ku analiza neza mbere yuko bacyurubanza ikintu nababwira cyo ni kimwe harukuno abanyarwanda dufite nka gutelefona na gutelefona kuko muri iminsi wagafasha ngo aragafasha shaho wasasha wananyikoza harutuntu twutugambo tugira tuba tumeze nk'utu dukomeretsa kandi nta nibirenze unago Melody ni gute sibyo kuvuga ngo yirengagije amaji ese nkubaza wowe ubona kangahe Melody abari busy rukanga nyine ari guhiga ni isi isi kunimeze umurongo yahisemo w'umuziki ari giye umusaba kuba yagiye muri Tanzania muri clip avuye muri Tanzania aha ngo duhere hariya ejo bo ndava muri ntuze muri ni bado biki yego aje gukora indirimbo ya bado ayiye arimo amukobwa mu Tanzania uwo muri Tanzania iri andirimbo yayivuyemo avuyemo yahise ajya niba ari hehe bajyana n'uriya mu manager we mushya nibo buryo umuntu yubasha kumuhamagara ariko icyo gihe nubwo Amagide Black nyaka nabo bari busy nuko wenda ibyiwe bitavuga wenda nuko ibyiwe bitavuga yakoze ubwo noneho iragurisha ikindi amaji ubwenge bwe buryo abantu bwe twese ntago tunganya ubwenge ikindi ntago umutima wacu dufite ari imwe umutima wa maji afite harakandi kantu wafiteho kubera ko we nibazi gukora frigo ntabwo yabyihereranye yafashe n'abana arababwira ati muze mbibigisha namwe mujya gushaka iki ubuzima uwo mwana ejo nejo ubundi nagira hagera bizavu azandika comment ngo iki noneho ibaza uriya mwana we aje akajya kuri iyo comment ya Melody bavuga ngo rero cyangwa aya maji bavuga ngo ngwe ubu na Melody afite abiwe nawe yaremye nawe afite abe so nubwa ngo abo bantu bo baza bakagonga naho ngaho ariko hagati ya Melody na maji bo ba nabo ntago bazi ikintu bapfa nabo ntacyo ugusa ikintu kibura ni kimwe abaswa mwatwe mwegerane mani nge mbakeneye kubabona kandi si bitari ntago nshaka gukomeza kumva umwe nca hirya umwe atukana wowe uri kubivuga nk'umuntu bazi none hari n'abantu batabazi ariko bashaka kubabona bari kumwe ejo bundi bagaragaye bari kumwe ariko nyuma y'iminsi ibiri nubwo amagiyarize roba nibwo yarize bigakomeza bigatera saga urumva Amagide Black kuko kenshi na kenshi yire kuri wende tukamubona mu interview akabivuga avuga ko nta kibazo na kimwe bafitanye kose kubera icyurira Melody we bigaragare ko nubona mumaze icyo kibazo akubwira ati oya nta kintu cyaka kubivugaho nicyo nakubwiye ngo ujye utinya wa muntu utabasha gusohora gusohora ikintu ngo agishyire hanze buriya nawe umuntu azaturikira sibyo ni nyiragongo gusa ikintu nababwira ni kimwe Bruce Melody mu buzima bwe nzi ko nta mutima mubagira wundi udasanzwe nta bundi bugome budasanzwe nari amagina we nta bundi bugome nta mutima mubi icyo nzi cyo ikibura ni wa mwanya ubahuza ubundi niba barakuze ubundi no kuburana umwanya ubundi urumva cyane icyo gihe bajyaga muri office
icyo giye araga nanjye ubwanjye inshuro twabonanaga ntago ari izo tukibonana kandi bitibagije ko tuziranye ko tugaruka kuri cyakintu amagiwe ajya kivuga avuga ko yanacyarinze Bruce Melody ngo niba yaramubariye manager niba yaramukoreye indirimbo sinzi kuko ndakeka no mu kiganiro icyeje bundarira yabivuzeho yavuze ati mana nje umuntu ngo ndabyibuka mana ngo nigiye yafunzwe ngo njye nemera kumufungirwa kugira ngo agende sinzi niba warabibonye urumva bari inshuti ku buryo banitangiranaga gutyo nakubwiye ngo buri wese ikibazo ndi yabaga afite twabaga ngombwa ko gihandoringwa kikarangira hari n'igihe twicaraga mubwo muri icyo cyumweru cyose urumva nabaga ntahari aho bitubonane ati uziko runaka yagize gutya nka cye muri iki bavuga no wabigenje ati niko twitaga kwa kuri none bivuga se byaje gupfa bitati twagize gutya ntaje gukora akantu biranga ariko mu byukuri nta utazi neza ko Melody mu kiganza cy'umusaza rwose yarahaciye sibyo ariko nanone cyaba cyarahakiye cyaba cyarakuze ikinge ndavuga nk'umuntu usanzwe ubwo giye kuvuga ngo yana ari umugabo umuntu yayivuga ariko nanone cyaba cyarahakiye ntabwo ugomba kukitwaza igice icyo kiganza uzi yuko ubu ngubu hari ahantu twita ku munyinyi utagihari uwo munyinyi amakoraga kontribusiyo warahavu oya ni urugero ndi kuguha urugero ko hari ahantu taxi zihagarara ngo ku munyinya cyangwa ku muvumu nta n'ugihari uri kubyumva bishatse kuvuga ngo iri cya kintu jiste kirakomeza nubwo cyaba kitagihagira ngo mukirebesha amaso ariko rero hari ikintu kimwe ibyo ngibyo niba ubikomojeho birahita bishobora guhita bituma Ama G The Black noneho bikomeza kwita bimukoroga ahubwo ngenda nkamwibutsa ko si Ama G The Black gusa muri iki gihugu n'ahandi hose ku isi usanga kanaka yaragize uruhare mu kuri business ya kanaka cyangwa se ari nawe wanamugurije amafaranga akaba afite amaduka n'amaduka muri Kigali we akaba ikintu kimutunze ubu ngubu ari akabutike ariko akabazi ko ariko birirangiye akamenya ngo uriya ashobora kuba yaramenye kubijera hari ikibazo dufite abantu ese niba waramfashije nkubaza akabazo k'amatsiko kumfasha bivuze yuko nzaza kukwitura urumva ko ni umutima wawe ntago njyewe niba waramfashije nkamenya uburyo mbikontorora ntago ari ngombwa ko ngaruka nkakubwira ngo akiri ibiseke ndabizanye mu byavuyemo kandi rero sinkeka ko keretse mwebwe b'inshuti zabo sinzi ari umuntu uzi ko wenda atamutuye reka gutura nta nubwo umuntu umutegeka igihe azazira hari n'igihe wazanga hari ipakeji nini ifunze ahantu urumva itegerejwe izazanirwa amaci Nubonga amaji ubasanga amaji nawe hari ahantu ari gukora igifirigo cya OG urumva kitarerekanwa akazakijyana kwa Melody please ikindi abantu tureke okay nabo ubwabo cyangwa nabandi bantu bibaho niba umfashije wishaka komita nza kukwitura wasanga nange muri bya bindi wamfashije inyuma yange hari abandi benshi baba bakeneye ko mbafasha reka rero nange mbanze sorting amprise nzi neza ko turi inshuti mane hari utu tuntu twudufuti nkavuga nti enjuru ji bizakemura katwebwe turaziranye tuzabikemura reka mbanze ndangize kare ya kana ese ubu ugeze ku kibuga cy'indege bakaguhamagara ngo bugarutse gatoya ngo hari umuntu ushaka kujyanwa kwa muganga wareka itikeze kubanza ukurira ukagenda ugakora wa mufunga ari kumwoherereza ari kwa muganga abaho ariko nawe ibigize niyo wabinyuza mu bundi buryo ubusa nta muntu ugiye sasa ari ikintu kimwe urabona uko sinzi wowe nk'umuntu ubaze cyane bashobora kuba batinda kuba bafata umwanya no gufatirana umwanya kugira ngo baganire bahuze ibyo bigatuma Ama G akunda ibintu bya blag n'urugero ushobora kumutunga mikoro bitewe naho muhure cyangwa n'uburyo yimwiyumvanamo mana ke takubwira ngo ntani cyo nkubwira bitewe nuko yemeza ate ariko za blague zonyine agira niki kandi Melody ni umuntu ubona nagakunza ibintu byitangaza makuru cyane cyangwa kujya gutangaza ngo nagize gutana hari abantu bati badakunda ibintu byo kujya nibyo nari ndi kuvuga ni urabona nk'ubu ngubu imbugo kuntu zihari Ama G The Black aramutunga microphone akaba avuze ikintu icyo kintu wenda kikaba mu buryo bumwe cyangwa se ubundi cyakoroga Melody Melody nawe gutya akaba kajombye myo kakaba ari kakantu gashobora kuba kakoroga Ama G ibi bintu kugira ngo bitazongera ahubwo nibyo bababaza bababwira ati eh meze neza musaza meze neza ni fresh kabisa
bita birangira kuko urumva none usibye kuba ari abahanzi usibye kuba bafite business zawo zindi bafite famille hano umuntu ufite famille urumva hari urwego runaka aba yaravuyemo izi beef za hato na hato sigomba kuba zagira gutyo bakazisibanga uri kubaza ngo dukore iki se cyangwa tu nyine niki yakorwa iki kugira ngo basubire ku murongo bareke tuno tuntu two to kuterana amagambo rimwe na rimwe ubwo ngo budashingire ha handi yavuze ngo indirimbo zuri ya nakintu zafasha umwana wanje undi nawe ati na minerevare wa mai ari barakomanye barakomanye kandi cyane bikaze kuko iyo hari igihe kijya kigera umuntu kamucaga kugira ngo wambaye nabi kandi waruzi ko watwitse urumva yudashyiraho ibyo bintu ngo bigire ikintu nshatse kukubwira gikomeye ukeka ko bo batareba zira comment ese ibi biganiro byo biri kuba byo ukeka ko batabibona burya pasteri ni uvuga uti uwumva umutima umuhata natera intambwe ukeka ko uko pasteur agenda yigisha gato wumva ari wowe bavuga umbye tatabumva ari wowe bavuga mu mutima bigenda bigira gute utangira kumva wavuga utari kuziko nkwiye koko kugira gutya icyo nzi cyo ni kimwe nabo ni bakuru barize bafite ubwenge tugana ku musozo none Claire byanze bikunza urugendo rugufi cyane tubwiye n'ukuntu uzi story yabo nibikubabaza nuko utishimiye ko umwe abaririya n'undaririye wowe ku ruhande rwawe solution ubundi wigeze ufata ya mbere biranga wigeze ufata ya mbere mu gukemura ikibazo birakwangira barabigerageje umva njyewe nateye intambwe zirenga igihumbi mbari ko nzita ahubwo kwa kundi bavuze ngo nta kintu bapfa ngo nabo ntacyo bazi bashobora kuba bazi ikintu bapfa kandi shobora kuba ubundi abantu bavuze ngo ntago bazi icyo bapfa ubu comment bahita bavuga eh muri ya se nta kuntu nababwiye ngo twararanye amajoro menshi urabazi story urazenze ndabazi hahandi byonyine nzireza ko nafungura karaga avuga ati krere yaje ahita avuga ati birarangiye duke mbabwiye ntabwo ari ngombwa ko hari byinshi byinshi umuntu ataba yiri wavuze cyangwa avuga gusa nkanjye Claire icyo mbasaba ni kimwe mwirebyeho ku giti cyanyu yaba amaji yaba Melody mwibagiza ko nanjye mari nawe ujemo ndahari none njye mwankize nawe urashaka umugabane none se oya none se ndabyumva bo bifu zabo nizebye ese nge waru barimo hagati ndi hehe ubwo nawe uziko waguza inyange uziko waguza amazi uziko waguza nawe ubu ngo mani nange no sha bani mwibuke mwibuke na kuno wambwira ngo mwe muraho ngaho hari ukuntu ndeka mbabwire umuntu yihugira hakimenya wubwe wenyine akibagiza ko hari abandi bamushamikiyeho ese ko bavuga ngo bo bagiye ngo bazima ngo umwe ngo yaratse ese ngewe mvuge ngo narapfuye naragize noneho ngiye ntaho ndi nubwo ngo inzovu ibyiri iyo zirwanye wori ibyatsi ubwo ndi ibyatsi bari kundi bata none se ni gute ngewe urumva oya kirere nawe gatwizere ko uri ufasha abavandimwe bakongera oya ubwo impamvu ndi kuvuga hari ukuntu n'urugero cyane cyane nk'umugore n'umugabo bashwana iyo umugore n'umugabo bashwanye babazi ko aribo birimo babiri kandi burya sibo abana nibo baba bapfiramo nabo ubwabo ni intare ebyiri nubwo ngo bari muri ibi ngibi bimeze kandi nyuma sinange njyenyine n'izindi nshuti zidushamikiyeho naho izo ziri kugira ibibazo ntabwo yatera intambwe ngo abasanga ari babiri cya kintu bari gukemura ari babiri ntigikemuka kandi wowe ugiye kwa Melody amagi akamenya kuri inshuti ya Melody ni ikibazo wowe ugiye kwa amagi Melody ni ukuvuga ubundi ukuntu diru zimeze nk'umujyamo njye niba mpuye na runaka n'ibyanjye gusa icyo umuntu akora nkanjye nk'umuntu mukuru uwo tuvuganye ngerageza kumwumvisha ukuntu finali nta yindi kongera tukasubirana burya hari abagabo ntihapfa abandi hari abagabo ntihapfa abandi ikindi niba ari n'ikintu gihari burya twanica n'ikiru
ibintu bikagira gute bikava mu nzira tukongera tukishimana iyi nduru ikava mu nzira kugenda umuntu yikandagira tukongera tugashayininga niko biri nabo kandi ubwabo bagashayininga Claire reka tukubwire tuti wakoze cyane ku gastory gatoya agastory gatoya nako ngako gusa icyo nakubwira ni kimwe ejo nejo bundi zongera umpamagara uti bya bintu menye bifite gahunda njyewe mbibabwire nongere mbibasubiriremo message naha abafana babo nimwe kokano buri muntu afite abafana be ari nabafana bahuriye uf Ama G afite umufana we uri ahantu runaka ntazi Melodie nawe afite umufana we uri ahantu ntazi icyo nababwira ni kimwe nshuti zanjye iyo iyi bintu inka ziri kurwana ntago duteraho twatsi cyangwa ngo tuvuge tuti mwicare mwicane ahubwo icyo dukora no gushaka icyatuma abantu bagira gute bongera bagasubirana mu murongo ikindi we wigeze ukunda amajina Melodie bari kumwe reka nkubwire ngo wihangayika ari rarenga mane hari nabantu baba batari na hehe bikemera bishobora kwemera gusa icyo nzi icyo ni kimwe nzi neza ko nabo bareba n'abantu bazima kandi nta nimpamvu yo gupfusha abafana babiri cyarimwe wasanga ari umufana w'umwe ari n'umufana wundi please mwihangane cyangwa mukomeze mubane nabo mubashyigikire mu byo babasabye kububashyigikira mwibaha negative gusa ariko na positive nizo comment mutanga zituma nabo hari ikintu bagira gute bevori wa yagisomye kigira ikindi gihindura mu mutwe we kikagira n'indi ntambwe naye ntambwe yaragiye gutera igatuma yiyongera cyangwa nawe agira ibindi byiza byinshi yifuza gukorera mugenzi we twohe gutanga negative gusa cyangwa ngo wumve ngo ibintu byacitse ngo twongere mu munyu dukoroge tugire gute oya turi abantu uyu munsi ni nge ejo ni wowe asante sana Claire murakoze cyane